Abapangayi, abapangayi ba nyiri ibyo ndamura. Hasi mama, koko papa iyo yifata akavuga ngo tunywe bino bintu, ko mbizi yuko wenda utabimubwira. Ariko se mujya munishima ko mwanasohokanye na Ariko mama ibyo wanyu? nta kintu Urabona ko wanabasohokanye nkabazana mu kabari keza nk'aka. Ahubwo wowe kuba utari kunywa amazi cyangwa Oya, imitobe, ahubwo se mama, ahubwo twebwe mukaduhata ko n'ubundi imitobe. Ko n'ubundi viyo yaba yanyweye nyinshi, waretse nkanywa ka Wibeze bwata unsindira, ariko urabona uba usinze turi mu gutankubita. Oya, ndakanywa, muzehe haraguma naza ndaguma nywa ji. Aya ni ibyo papa yakugeneye. Abasinzi bara aha. Kandi ndagukubita, terekaho vuba. Kandi mba mbona Mami, ngusamye? Ahubwo cheers, mukobwa Reka. Cheers. Ntabwo njye Oya, cheers. We kubanza kuzinywa. Akira taburo. Ngase nimume cheers, nge muraye nyine. Kubera turi kunywa ji. Akira mami. Oya, ni mume cheers, bana ba erega ndabakunda, nta kibazo. Wagiye he? Dore papa wanyu araje. Ariko se undi wowe uvuye hera? Uvuye he ko wari wakubuze, bakumbaza nk'aho wari wambwiye aho ugiye? Uriya mwajenti nawe arantindije. Ewe ujya kuza mu Nari ngiye kohereza wa muntu amafaranga. Wari ugiye utavuze. Chérie, ça va? Abana banjye, nishimiye kuba ndi kumwe namwe hano. Ntabwo uzi ibyabaye, urabasohoka baragukubita mu kandi ngo barashaka kunywa inzoga. Mami. Aratubeshye yara. Mama, tuba kuganira kugira ngo Abana twumve ko nidukora tuzaba tubyemera. Kuganira. Chérie, abana banjye, inzoga? Umwumvajije isa nimwahoze muri ukuntu muzikeneye. Reka reka. Mami, ubwo se koko twari turi kukugisha inama? Ndumiwe pe. Abana banjye, inzoga? Ewe, basi nyine mungize umusazi, nta kundi ngire neza. Bana ba, nakoze uko nshoboye, mubona uko nitanga nkabarira n'amashuri, ariko imbere muzaba aribwo munywa inzoga, ariko ubu ngubu hoye. Muzabitekereze. Nta kibazo. Mumaze gukura. Chérie, kano kantu se ni agashya? Gerageza nyine. Kano kantu ni agashya. Icyo ngukundira, chérie. Ariko nyine ibintu ntabwo biba byoroshye. Mwana, biragenda. Nta kibazo, ariko ntuzambere nka musaza wawe. Wese atwaye Musaza. kandi ko yisubiyeho, nta kibazo bafite. Yisubiyeho ase? Chérie, uri kumbwira ngo umuhungu wawe yisubiyeho? Yisubiyeho ari hehe? Njye yahagurutse mbona ari gukongorana n'uyu, ngira ngo agiye mu bwiherero. Umusaza wawe agihera baba biziranye, herega bose ibyo wabimenya. Agiye hehe? Ubwo saje mukanya araje. Agiye he se? Ubwo agiye mu bwiherero, ariko papa kari wagiye ugerageza, reka uriya arakuze, ntabwo ari umwana uba ukontorora uko ubishaka. Ah, chérie, chérie, ntabwo bizi wowe. Neza, ubwo nawe uragiye? Intambara urwana ntabwo uyizi. Nawe uragiye se? Oya. Mwana wa, twinywere. I love you, love you, love. Oya, no, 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 no. Iki se, iki biriya bintu musanzemo ni ibiki? Rwose. Ngo chérie, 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 ni inzira. Mbabarira, no kwimana please. Uraje umbwire ko noneho hari amafaranga wari urimo gushaka. None se kubizi dukeneye amafaranga? None se buriya nibwo buryo wumvaga wabonaga mbaga kubonamo amafaranga? Eh? Yes. Ngo yes, yes se, yes, yes, ni ukuvuga Mbabarira basi. Ngo mubabarire? Mbabarira, ni ukuri kwimana. Aya we, nyifatisha. Ntabwo bizongera ariko. Ntabwo bizongera, ntabwo bizongera, ntabwo bizongera, ntabwo bizongera, ntabwo bizongera se birahanagura iki ahangaha? Oya, oya, oya. Mbabarira. Oya, nta kintu Please, nshaka chérie. kukumva, reka. Kubizi hari amafaranga yo Oya, kwishyura inzu genda. twari dufite. Amafaranga yo kwishyura inzu nta bundi buryo wari kuyahigamo? Ntabwo. Ntabwo. Niba bwonyine. Nibwo wari usigaranye tu. Ariko mbabarira. Kutabanje se ngo Ntabwo umbwire ngo bizongera. basi njye ntabwo nari nagiye kwikaraga, kuki utabanje ngo umbaze nimba hari ayo nabonye? Baby, bite? Umeze neza? Wisohokanye se cyangwa hari undi wari wicaye hariya? Oya, mvuye mu kazi ndushye, numva. Nziza cyane kabisa, urimo kuri sikoro byataje. Shamina, reka nkuyobose byose bikunze byataje. Ntacyo, nari ndi kumwe nyine n'ababyeyi ariko ndavuze ati reka nyine ntembere, dore none mvuye n'ikintu cyiza. Nta kibazo, ndabibona uri. Ariko naribuze byose kumva byereza icyo cyane mu babyeyi mwarakize umubiri kuri. Oya, nta kibazo, gusa nyine ufite akantu nyine tukagura izindi, urabona nawe ndi kunywa kamwe. Rero hano ufite papa wanjye muri aka kabari hano hirya mu kabari, ufite amafaranga menshi menshi, akaba yankaniye ingoma imitobe. Oya, ntugagenda wowe twe dusangira aka kamwe, isura kamwe kaduhaza, ahubwo bikore neza vuba cyane. Bivuye bitewe n'ukuntu nyine aba ageze muri aho ngaho hari umuntu compliqué, wenda next wenda wazaza nyine. Oya, nawe nasigaye nyine simo dusangiye agacupa se. Fresh kabisa. Nta kibazo, turaza gushaka uburyo tuwinja nabi. Ibyo byatari kubona umukobwa turi hano mu kabari ndashaka. Yego, ubwo ndabyumva nyine, icyo ushaka kuvuga ndacyumva. Umwana wanjye, nta soni? Umwana wanjye, wowe nta gicucu, wowe n'indaya, wowe naho ugeze aho unsuzuguza. Ubu koko uzageza ryari? Uyu ni papa. Naho ugeze unsuzuguza. Aho se papa, ubu koko? Wenda ndaje ndagufunga, ndakohereza iwawe wowe. Mfungira Ako iki? se papa, waretse Naje koko? kwisohokana. We! Oya. Papa, waretse. Oya. Papa. Uyu muntu se yigendere da, ndabona abasore b'ubu ngubu base barakaze. Igihe mba nahereye nzenguruka ikire nawe karandamira. Abapangayi banira ibyo ndamura dusazaye. Umupangayi buri. Ziraryoshye. Ariko icupa ryubaye kabisa, niko shaza. Yewe sha. Fata ku icupa sha, ziraryoshye shazi sha, soma ku icupa. Ndumva neza neza aho wagira ngo wari wamenye yuko waruwe. Ziraryoshye, ziraryoshye. Soma sha. Nicyo kintu ngo. Soma sha, soma sha, ujye ureka kano kagabo ka nyiri ibyondo k'amafuti kaguha akazi. Ni impamo ahubwo. Umva mubwire, umva mubwire. Sinza nonaha. Umva mubwire, ahubwo abagabo gusuzugure sasa. Gufata izi nyama ugenda untekere, sibyo? Noneho duhita duhinduranya imyenda, mbe nkusigara hano kuri gate, ariko aka kagabo ukihorera. Ubuse urabishobora? Hari imodoka uba uteruye se uguhagarara aha ngaha? Hari ikindi kintu ufite? Oya mani, wasinze, reba. No. Ubundi ibi ni ibiki uvuye ku? Izi ni inyama, uragenda untekere, sibyo? Iyi miti nsigara aha ngaha. Ubundi ufate, oya, icupa ryo nanakugura n'irindi mari y'amafaranga ndari. Aka kagabo kareke kujya kajya gusuzugura, kakwize ku zuba, nta mazi, nta cupa sha. Ariko uzi umugabo uri gusuzugura, uramuzi? Ijya n'imbwa se n'igike si amafaranga yanjye mba namuhaye, ni iki se? Arampemba jyewe. Nanjye naguhemba. Ari njye nawe se uguhemba ninde? Ntari muri iki gipangu, wajya uhembwa nanjye. Mpembwa na Ayakuye hehe? Si twe tuyamuha? Mani, tuve mu bikino, zana. Nyine umva, wereka duhinduranye imyenda, ugende uba untekera, sibyo? Noneho njye mite nsigara aho ngaho usigariye. Mugabo we, ntabwo wagashobora rwose. None se wazanye n'inyama? Hano harimo inyama, hano harimo ibirungo. Emera cyangwa ubyihore. Niba byanze ubwenge, ngende mbyikorere. Ubu ngubu. Ngiye gukoreza mu kanya urugane gutya. Nyine duhinduranyije ingendo, wowe reka twerekana no mwishuri duhinduranye imyenda, ubundi wowe uhita ubigenda ndakubura n'indi nzoga bituma tutajya zino nyama we ntari. Ariko rero ndateka kano kantu gafite, sibyo se? Kuko usigaye hano wanywera rimwe ugahita usinzira, rimwe waronota kandi waneza bose wowe. Ntacyo, ntacyo, ngwino duhinduranye imyenda. Kujya uri gutinya abagenga nawe. Ese ko abacanga asaze papa wanyu? We ntabwo ari mutoya, ariko azi ibyo akora. Ubwo mwamubiziranye. Wabibonye, wabibonye. Ngaho. Uzamusanze iki gihugu cyawe, uzamusanze igihugu cyawe wowe. Cara hano. Uzamusanze. Wamubariye ko We, uzamusanze. Yaraheze. Umva we, umva. Oya, uretse gutonga n'umusanze yarari mu biki habaye? Papa, njye ntabwo, njye nta nubwo uzongera kumbwira ngo tugaruke mu kabari. Wese ubundi wari ugiye, ariko wasohoye n'ababyeyi warangiza ukijya mu byawe ubu. Uza ahantu musanze ari kumwe n'indaya, arimo asomagura asomagura, wowe uvuga ngo ufite umwana muzima. Umva. Kari ibi nibyo twatumye nkuzana. Ndavuze ngo wowe na Ubu nibyo mpemba. Wowe na musaza wawe muhite mutaha basange mu rugo. Reba ukuntu uba uje ku ntebe. Nta soni, vuba mwana, basange mu rugo. Ntubona ntiwajyaga uvuga ngo yarahindutse. Ariko se ko nyamaze iminsi anyereka Musanganye n'indaya. Nawe ugeze vuba vuba aka kanya. Iki sinzira ese aka kanya nta kintu dukoze, reka reka. Abagabo b'iki gihe bazi gutera abantu icyaka gusa. Ubwo se nuko bigenje gusa unera n'umukobwa. Ariko nakubwiye ngo ndetse nisinzire. Bro, ndi kubona uri kwibyimbya, urabyimbana icyaha ta. Tuzi ibintu byambayeho. Nyine tugiye kujya dusohoka, ugenda ujye kurya abakobwa usanze mu kabari nawe uri. Ese ubu Diyemane ibintu aba akwiye kubidukorera? Nyine saba biteye. Saba biteye. Hasi nyine mbabarira kuba batuye tutarenze ibyacu. Byeri zari zimaze kudura, noneho icyana nisanze mu kabari, sister we ntabwo. Wabaye yo. Nahise ahubwo reka mubwiye, sibyo? Ako se wagura iki? Reka mpamagare umubwire aze, ubundi ari kwiyongoza ngo ari kuntereta, ubundi aze nyine adukaragemo akarahuri. Mani ngutize n'amayinite se? Nta mayinite ufite? Gusa uranayizi mu mutwe ako ntareba. Ubwo wayoberwa nomero z'umuntu uri kugutereta? Mwana sinjye mbona zigenze ese umupira basi aragura. Ariko nanjye nari nanaraburije mana, uzi yuko narimo nywa inzoga uwo mukobwa yaguze, yarampemukiye. Ubundi ko nta n'icyo wamarira. Yarampemukiye gusa. Ariko nizere yuko uwo mupira nawe atari wa wundi uzana kabiri z'abanyamujyi, mwana ngo usange. Mbaza ngo iki? Araje. Oya, none se nta nubwo wahamagaye wanditse mesa? Se mpamagara ibiki? Tugeze gute? Turanyweye. Ah. Urahukunda. Corona uriya mubyeyi se nsanze yakwanduje. Karibu. Oh, chérie yaje. Beyambi. Mwa. Biteze. Sawa, karibu. Amakuru yawe. Gira. Gusuhuza ra. Oya. Ni wa mura wangu. Oh. Sogoremo. Oya. Iyo mwabonye nko mu maraso. Urabona ko udasa. Sasa sorry basi. Ntabwo nari bisobanukiwe, ntabwo nari nzi ko ahubwo nganatunguwe buriya. Abantu baba abantu. So Ako ntari. Oya, nta n'ibirenze. Ntari kabisa. Oh, gusa sho. Meze Ndameze neza. Naguhamagaye inshuro ya mbere, ya kabiri. Uzi ko twari twasohotse gusa nyine biranatubiriye tu, ubundi si ubu. Yego. Nta nyine, nta kintu byakoze tu. Ibaze noneho bikubihiye. Uzi ko icyo kintu Imana Uyu munsi ikibabaje. uratugurira ariko. Nta kibazo kiba kinahari. Nta kibazo Nyine kiba uri kinahari. Uriguze ni sawa. Oya. Icyo mubasha ntari. Nese Noneho mbwire Kadogo ajye ahubwo ubu biba byanarangiye ubundi. Mbabarira. Okay, chéri, Basi. ntacyo. Icara ubanze umare Oya, inzoga chéri, yawe. chéri, mbabarira. Dutahe. Ndashaka kugira ngo ndebe niba batashye n'ibyo bajyamo mu nzira. Tugende tubacunga, sibyo chéri? Urakoze wamfura. Icyo ngukundira ni uko unyubaha. Urabaze iki se? Nta kintu cyo kunywa hano kibuze, urumva? Bazanye kirida zashize, bazane izindi. Chéri, ko ndi kubona kamaze kubagera ahantu kahise. Ntabyo kugeramo. Mwese watashye nyine. Do. Turebe isaha, turebe isaha. Oya, iby'isaha bireke. Ah, bro, ntabwo wibuka ko papa na mama bagiye kuza? Oya, bihorere none se. Ah, no. N'ubundi Ubu bari hafi ndababwira bagiye ijambo kuza. No, ryiza. mungesimisha. Mba nkubwira akantu keza. No. Brother, reka Ntugire ibyo ikibazo, bintu. ntugire ikibazo. Cyangwa umbwire igihe byose byose bisize. Haracyari ibindi. Iki se? Ntabwo karashyiramo. Shyira. Bro, Emma. bro, ntabwo twabyumvikanye. Ntabwo twabyumvikanye. Uvuga ngo mushiki wanjye, reka nkubwire. Urukumira inzoga wawe. Mba muvandimwe. Ni ukuvuga ngo ikintu gihari, mushiki wanjye, urumva? No. Umva. Banza wumve icyo avuga. Byanze, ndabyanze. Niyo ni cyiza. No. Aho waba utaha. Umva. Haguruka mbere. No, ndabyanze. None se reka Nyine nkubwire. tugende. Mushiki wanjye, umva, tubanze tumvikane rata. Brother, njye ngiye kubivamo rero. Ese kubera iki mutarimo kunyumva? No, ndabyanze, brother, wabyumvisha. Wambabarira basi, uzi ko Taha. mubwira ibintu. Taha. Basi ndamubwira tenisi. Taha. Umva se. Aya, reka oya. Mbere wanjye ndamwemera, reka ngende, siyo? Tuzasubira, siyo? Phone yanjye ubwo. Reka nerekeze. Siyo? Nawe musaza. Ihangane. Nagiye. Abana, nta kintu wakora ukabumva ese ubu ndazinywa njyenyine. Abapangayi, abapangayi baniritonda muradusazaye. Umupangayi, umupangayi uri nyir'ibyondo. Urinda guha akazi k'ubuzamu iwanjye. Hari amafaranga nkwatse yo kumva. Ninde waguha akazi k'ubuzamu iwanjye? Ibyo birakureba. Abapangayi baniritonda muradusazaye. Ikirere kigisha birakwirukana, nawe ubundi muzazinda narabitse. Uyu ni akazi. Nawe ubundi muzazinda. Uyu ni akazi. Uyu ni akazi. Mugabonye hakora nabi. Uyu ni akazi. Uyu ni uzazirinda se ubundi wowe wari ugiye guteka niko kazi ukora. Bakwirukane. Abapangayi, Yari umuki. abapangayi Ese Uyu ni byo byakoze iwanjye ubu. Ibyo byo gufata ibintu byabo. Ibyanzanye ntabwo bikureba, ngiye kwishyura amafaranga yawe. umupangayi. Ntabwo ari umuntu uri Nawe unyishyura. Ntabwo ari umuntu uri wowe. Ntabwo ari umuntu uri gusuzuguza ikigega. Nashaka kwica wowe uramutse unkoze. Ndeba amafaranga hakiri kare, ndabizi ngo yabyuka yiruka ugasanga nsigariye gusa. Ndabizi abahungu b'iki gihe bazi kurongora gusa mukagenda. Ndakura mwangahera uyu munsi, nizere ko yazanye amafaranga menshi. Cyo. Ni iki? Ese ko nta mafaranga yazanye? Igiceri cy'100 n'icyandiko gusa birashoboka? Kareka. Sinzi nabimaze iki. Ni gute se yaza kundeba nta mafaranga azanye? Ntabwo biri bushoboke. Gusa yarangenda aragiye yancika. Kare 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 kare. Ntabwo yancika njyewe. Umva. Umva. Si iki kintu gisinzira nk'umupfu. Ntabwo ari buncika ahubwo ntabwo ari bugende kwica. Aho kugira ngo ugere nta mafaranga umpaye, nyina nakwica nkamenya ko nakwishe, ukagira inzira. Ipfa. Uza kureba umukobwa hano mu gishanga ze baza kogera hano bamwe aho bareka amazi. Amwishe. Yewe. Abapangayi ba nyir'ibyo ndamura dusazaye. Umupangayi uri nyir'ibyo ndo yagusazaye.